na Kwizera Yesu TV. Reka nibyumwihariko mudahari. Mudahari ntago izi cyano zabaho kandi nazo zidahari namwe ntago byakunda. Abantu nimagirirane ibintu berakenerana abantu bagakenerana. Iri imbere yacu rero turi kumwe n'abatumirwa n'ubundi, turi kumwe na Josiane, turi kumwe na Pasteur, turi kumwe na Charlene. Reka impande yanjye hano ku ruhande Josiane dutangirira adusenge. Tata mwiza turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, tugushimiye ko waturindishije amaboko akomeye kugeza na n'uyu munsi, kugeza iyi saha turacyari bazima, turacyakomeye kuko dukomeje n'ushimwe. Twinjiye muri iki kiganiro rero turakwinginze ngo uzubane natwe kandi umwuka wera atuyobore, hanyuma dusenze twinginga ngo ugabanye umubare w'abarimbuka, wongere umubare w'abajya mu bugingo, abakizwa biyongere. Turagushimye rero, twirukanye imbaraga zose zarwanya iki kiganiro mu izina rya Yesu. Imana iganze ku isi hose, iganze mu Rwanda, iganze muri Afurika, iganze Imana iganze muri twese. Turagushimye ko wumvise bana natwe kandi bumva iki kiganiro. Ntabe Uwiteka Imana ngo gipfe ubusa kinjire mu matwi yabo gihingukire mukundi, ahubwo ugikomeresha imbaraga zawe, ugishoreresha umwuka wera kugira ngo amagambo turi buvuge abe impemburo, yongere kugira uburyo yungura abacyumva kugira ngo babashe kwiyongeramo imbaraga yo gukizwa no gukomeza agakiza bakiriye mu izina rya Yesu. No tubyatse Imana twizeye. Amen. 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 Hari igihe hari umuntu twigeze kujya imbizi aravuga ngo kuki wasenga uvuga Yesu karangiza usoza Yesu. Nari mbyibukijwe nuko warutangiye ariko hashimwe Yesu watsinze Satani. Reka mavuge uvuze Yesu buhoro gushe. Yego, mugucokoje. Kuko Yesu niryo zina twahawe munsi y'ijuru. Dushobora gukirizwamo. Afite Yesu, izina Yesu rifite ibanga. Impamvu dusenga tukarangiza tuvuga ngo mu izina rya Yesu nuko mu buryo bw'umwuka ari bwo amasengesho isengesho uvuze rero yagize agaciro. Yego. Tegeza wanditse nk'ibarwa yenda isaba nk'akazi ukandika usaba akazi n'amagambo nyine meza ushoboye kwandika yose hepfo ntusi iyo barwa bayiha agaciro ntabwo bishoboka bifata nka tract. Burya iyo uvuze isengesho ugasenga neza uko ushoboye kose ariko ntuvuge ngo mu izina rya Yesu, isengesho ntabwo riba rifite agaciro karyo. Kuko iyo ushyizeho ngo mu izina rya Yesu nk'aho usinye, iyo bibaye ofisho ibintu uvuze, icyo gihe isengesho ni Yesu urifata akarizamura kwa Data wa twese. Amen. Iyo utamuvuze ntawe urijye. Niyo mpamvu gusenga ugomba gusenga ukarenzwa ngo mbisenze mu izina rya Yesu usinye. Reka tuganire dufatanye kungurana ibitekerezo no kubiha bagenzi bacu badukurikiye n'abazadukurikira. Ni muri uno mwaka mushyashya turimo, ariko nk'uko bikomeje kwibazwa hirya hino mu bice bitandukanye, mu bihugu bitandukanye, mu mahanga atandukanye, mu migabane itandukanye, mu by'ukuri ntago byoroshye. Hari ikibazo cy'ubukungu kubera COVID, hakaba ikindi kibazo cy'ubwoba cyane kubera COVID. Ubwoba cyane cyane abantu bavuga bati guma mu rugo, abantu bikanga guma mu rugo buri munsi, guma mu rugo, cyane ko hari n'ibihugu Bwongereza bwamaze gushyira abantu muri guma mu rugo, n'abandi bantu bavuga bati bizagenda gute, hari amahanga yamaze gukumira ingendo mu bihugu byabo, ugasanga abantu bafite ubwoba. Ariko hakaba ubwoba bwinshi bukomeye, bavuga bati eliminati yaje yigeze mu Rwanda none hirasesuye, ikimenyetso, abandi bati kimenyetso cyaje, inimero yaje, noneho kuva uyu munsi aho babereye urukingo bati buri wese agomba kujya ahantu afite uko yikingije, byamaze kuba ofisho mu bantu bati ntitwabivuze urukingo nguru. Ibi bintu rero reka tubiganireho, dufashe imitima y'abantu bamwe na bamwe, abari mu bujiji, abari mu bwoba budafite aho bushingira, abari kubeshyera Imana ngo ni Imana yababwiye, bamwe na bamwe banze kwikingiza bagiye kuzagirana ibibazo na Leta, barimwe banagirane n'Imana bayibeshyera. Reka Pastor utubwire ari wo duhe tubiheraho kugira ngo
abantu b'Imana ubafashe. Okay, icyamere nuko iyo ikimenyetso ntabwo ari ikingiki. Uriya mubare 366 ni umubare uzaza uzabaho itorero ryamaze kuzamurwa. Ntekereza ko abantu bakwiye gusobanukirwa yenda uko ibintu bimeze. Bibiliya ibivuga neza. Impanda nivuga itorero rya Kristo rizayumva rizamurwe. Yego. Abandi batabatemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ngo bakizwe nyine ntibazumva iyo mpanda. Itorero nimara kuzamurwa niho ku isi hazatangira akarengane. Aya nako kazakurura nyine mu mubare bavuga ubu ngubu. Kuko kizaba ari nk'ikimenyetso cyerekana ko uri kwemera sisitemu izaba iri gutegeka icyo gihe. Kuko itorero nimara kuzamurwa isi zasigara iriho akaduruvayo. Iriho akajagari gakomeye noneho abazaba basigaye batagiye bashaka uburyo bisuganya biyegeranye bashaka uburyo bashyiraho ubutegetsi. Ubwo rero mu gushaka uburyo abaturage babasha kumva ubutegetsi no kugendana n'ubuyobozi niho hazazwi ikimenyetso habeho no kurenganywa ku bazaba bacyanze. Gatandatu. Ikindi kimenyetso kizaza icyo gihe. Ntabwo rero muri iki gihe turimo mbere y'uko impande ivuga iyo kimenyetso kiriho ubu nta gihari. Urukingo ntabwo ari icyo kimenyetso. Ababivuga gutyo bavuga ko ari ikimenyetso cyamaze gutangira cyamaze gukorwa ntabwo ari byo igihe cyari gusa iki ngiki. Ibyo ni ibintu bizakorwa bizabaho itorero rimaze kuzamurwa. Ndetse nshobora no kuvuga ko Kristo azagana itorero asa nk'urihungishije ako kaga kazaba kagiye gutangira ku isi. Nuvuga ngo Yesu ntabwo ashaka ko itorero rizasogongera kuri uwo mubabaro uzaba uri ku isi. Urumva? Ubwo rero twebwe turi kuri isi muri uyu munsi turiho mbere y'uko impande ivuga icyo kimenyetso ntabwo kiraza. Josiane, ndikureba nkabona nazuminga neza nkabikingiza. Ntabwo ikimenyetso. Ko ndikureba nkazijiniwiya nkuba ntacyo nshobora kubutemera itora gifata. Ushaka kuvuga se ko ntabyemera. Nanjye mbirwanya. Oya, njye narikingije. Nta nubwo mbirwanya kuko njyewe nzi ko ubugingo bwanjye, ubugingo bw'umuntu wemera Kristo bubikanywe nawe ahari mu ijuru. Pawulo yaravuze ngo sibyo uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Niba Kristo uri muri jye rero adapfa, njye ntabwo nakwicwa n'urukingo banteye ngo rurimo ngo harya microchip n'ibindi ntazi byinshi. Njye nibashake bazantere 10 nta bwoba bw'inkingo mfite rwose. Kandi muri iyi minsi maranye iminsi icyo kibazo, abantu barampamagara ambwira ati umukozi w'Imana gute, hari n'uwigeze kubona message nigeze ntambutsa, ni gute uvuga ngo ibintu by'urukingo. Ariko mu by'ukuri abo bantu bakeneye kumenya Kristo bizeye uwo ari we. Kuko niba agaciro k'uwo wizeye ukazi neza ukabuzi ko ari udapfa, Kristo ni moto n'udapfa ntapfa, niba uzi ko adapfa ni gute wumva ko wowe kandi uvuga ko wamwizeye? Ahubwo njyewe abantu bantera agahinda ni abantu bataramwizera. Abo njye ni nabo nabwira, ni nabo numva mfitiye impuhwe cyane. Abo bataramwizera nibo bafata iya mbere bakamwizera, kuko Kristo anetralize ikintu cyose. Ese ubundi habaye ingingo nyinshi izo baduteye tutanabizi, njya mbona mfite inkova aha ngo y'urukingo sinzi ibyo ari byo. Ntabwo uzi abasiyantifike cyangwa se abazikora aho bazikorera ntabwo tuhazi. Urahazi se ubundi tuza aho hari hose z'ibituntu z'ibiki bagiye badutera tuza aho zakorewe se? Ntabwo nemera. Ndi imbere ya kamera ariko hari ibintu njye ntemera. Hari ibintu ntemera. Aha ngaha ntunzenze iki? Bwira abantu uyobora uhagarara imbere. Yego, bafite imyumvire. Yego, abacini boxi ubabwire aho bari ku isi hose bati
icyorezo cyaraje ni nimero yarayifashe none nawe uri umuyobe ibi bintu uri kutubwira ni biki baho ubutumwa weruye aba bantu reka mbabwize ukuri impamvu na narimbaye nsa nubicimbuye hari abantu benshi bagiye bambwira ngo wagiye mu bya politique gute ntago jyewe je ntago mvuga ntago ndi mu bya politique uri mu politique si ndi mu politicien ndi umuntu imana yikuriye pfiriya iranzamura inshyira mu ntama zayo ntari mbikwiye hari jambo mperuka gusoma riravuga ngo naba ngo mfite n'izindi ntama ngo nazo nkwiye kujya kuzizana ngo zitari zo muri uru rugo bivuga ngo nanjye ntago narwo muri uru rugo rw'Imana rw'abana b'Imana nari mubi nk'abandi bose ariko Yesu angirira ubuntu amaze kungirira ubuntu rero angabira umurimo niko kujya mpa message nanjye zo kugira ngo imitima y'abantu ihumurike noneho rero nagize ikibazo cy'abantu bafite imyumvire yo kumva ko yivuze ku bintu by'urukingo bumva uri umupolitisiye ngo utagakwiye kwivanga n'ibya leta mu by'ukuri waguye uri umuyobe wavangiwe ariko siko bimeze njyewe ikintu mbwira abantu icyo mbasubiza n'icyo ngiye kubabwira kuri kamera ni kimwe banza umenye agaciro k'uwo wakiriye uwo ari we Yesu Kristo wakiriye kuko mbibazwa n'abarukore bakampa n'ingingo nyinshi n'abanyabwenge bize bakampa rwose bakambwira ariko banza umenye agaciro k'uwo wakiriye mu bugingo bwawe hanyuma umenye ko atari wowe uriho numara kumenya agaciro ke biratuma ibyo byose biguhagaritse umutima amabwire hanyuma usome n'ijambo ry'Imana numara kurisoma ukamenya agaciro ka Yesu wakiriye muri wowe bizakuyobora inzira nziza n'icyo gukora uratinya urukingo urwo rukingo bararutera mu mubiri ako ubugingo bwawe ninde muntu wabukora ubugingo bwawe ninde muntu wabuhangara Bibiliya ivuga iki ikintu cyitwa icyaha cyonyine nicyo gishobora kurimbura umubiri kikarimbura n'ubugingo icyarimo ariko niba wagerageje kwegera Yesu birakurinda gukora ibyaha ibyo byaha byakwica umubiri bikica n'ubugingo niba ubugingo bwawe burinzwe niba Kristo mbese atari twe tugenda atari twe turiho Kristo akaba ariho muri wowe ubwo bufite n'ubwiki kandi barangiza karimba ubwo atagipfuye nange singipfuye yatsinze urugamba nanjye nzatsinda nicyo kibazo tugira kuko n'abantu umuntu abaye yarakiriye Yesu mu by'ukuri sibyo si ukuvuga ko muri iyi si tudahura n'iterabwoba ry'ibintu bitandukanye byanatwataka ariko banza umenye uwo wakiriye imbaraga n'ubushobozi afite numara kubimenya umwanditsi aravuze ngo nzajya ndyama niziguye kuko uwiteka mbereye maso uzaryicica ntacyo kizagutwara tuzakandagira inzoka na scorpion yes nta kintu bizadutwara ariko banze iryo jambo barisoma basinziriye cyangwa bari kurya ubugari kuko umuntu ari kumira ubugari bisose ntabwo yumva icyo bizaga kuvuga none se ahangaha hakenewe amashumba mu bintu muzakora mu zindi nyigisho muzaha cyane hakenewe abigisha b'ijambo ry'Imana kutababwiriza ubutumwa bwiza bababwiriza gusa kuko abantu bakeneye kumenya ngo niba umuntu avuga ngo afite Yesu nk'umwami n'umukiza n'umutabazi watsinze ariko warangiza ugapapa ahubwo iki gihe kigiye kutugaragaza iyo mana twizeye twirwa tudihaguza ngo turakandagira Satani kandi urabona nicyo kintu kinteye ubwoba umuntu aravuga ngo jyewe ndarinzwe ndashinganye ndi muri Yesu wakumva ngo urukingo rwaje ngo rwa covid ngo bene data ngo mwirinde ngo ibi byo ngo bigiye kutumara ubundi reka mubaze akahungu urya kanyuze mu ruganda uzikajemi ibinini wirirwa umira ibinini ufata kwa muganga uzibirimi umuryango wawe hari uruganda rukora inshinge bagutera iyo bagiye kwa muganga ibintu amaserum badusukamo turi kwa uzi harimo ibiki amaraso babatera amaraso y'ibiki ejo bundi banteye ibishashi bibiri by'amaraso navuye mu kinya nsanga ibishashi bibiri by'amaraso babineye mu by'ukuri uretse Yesu wenyine niwe mutabazi wawe niba umwizera niba uzagaciro kiwe ngenda bwira abanyarwanda bankurikiye abatuye isi niba koko Yesu waramwakiriye uvuga
tuza umutima wawe urarinzwe ndongera bisubire mu bukingo ntiwurutinye ntacyo rugutwaye kuko ufite Yesu ariko niba utamufite haleluya ariko niba udafite Yesu mushake mushake umushakishe uhiga ikintu gituma womatana na Yesu kuko Yesu azaguhi azaza mu buzima bwawe bugira agaciro bubi moto nkuko nidupfa kuko Yesu nawe ntapfa turiho ko Yesu ariho ari muri twe turiho rero tibazima Imana ishimwe murakoze mama Charlene hanyuma yibi ngibi dukoze ku mpande zombi ariko hari uruhande rumwe none rwa ruhande rw'umuntu uzaza ati zo pariki ya shamba uko witekavuze ziri ya kingo muzirinde ndabivuga nduwiteka mberuye zirimo ikimenyetso ndababuriye kandi ndakarabye uyo aba bantu bazumvise zo paye nabo bari kuvuga izo paye ibi bintu bimeze gute kandi ko bihari nuko bidashoboka ngo turebe abo bavuze izo za zo paya bakavuga ko bitemewe nukuri kose ubu bari ikingeje Yes, yego uzanga kwikingiza ntuzinjira mu rusengero uzanga kwikingiza ntuzajya mu isoko uzanga kwikingiza ntuzajya kwa muganga hari services zikenewe kandi zihutirwa z'ingenzi z'imibereho utazahabwa ese iyo mana ishaka kukwica igihe kitageze iyo ni imana ya Isiraheli ese iyo mana ikubwira ngo niwubahiriza amabwiriza y'igihugu yagushakira umubumbe izajya kukubumbabumbiramo iyo mana sikubwira ngo reka kwikingiza izajya igutungira mu nzu ntusohoke ntabwo bishoboka ndeje no kubaho wihishe nabyo ni ikindi kibazo gikomeye naho rero abo bazopaya bo igihe kirageze ngo abantu bareke kuyoborwa n'abahanuzi ahubwo bayoborwe n'umwuka w'Imana nkuko shitani akorera mu bantu akabavugiramo nani imana ikorera mu bantu ikabavugiramo ni nako shitani ikorera mu bantu ikabavugiramo cyane biriya birimi rero byabo bivugisha dore ko abavuze indimi ari abatumwe n'uwiteka ntibikagire abo bikanga nimba hari abantu bayoba kandi ibintu bikababera bibi n'abantu bagendera ku buhanuzi cyane ahubwo umuntu wagendeye kuri nyiri ubuhanuzi we ntajyayo ariko kubagendera ku buhanuzi bo bazayo umuntu nk'ubu maze iminsi mbona utu video muri telefone yanjye ukabona umuntu akoherereje inama kandi ugasanga uwo muntu ameze nk'amukesha Imana emerita ntararenga umupaka akazana inama ngo y'abaperezida ngo bateranye reka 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 ugasanga umva nyirubyogo ni nk'ama Charlene no mu ntara azinkeya z'u Rwanda ariko kabibazo inama yarateranye perezida wa hano ririri uravuga urukingo ntiwigeze nibura wiga iby'ubuganga uziko nako babisobanura barabisobanura ukagira ngo barukoze bahari barabisobanura ukagira ngo abo ayo 336 bayitsindagiye mu bareba ubundi ngewe hari n'ibintu ntemera ibintu ntahagazemo ntabwo nabyemera sinanabihakana uri kubyumva kandi ikintu kimbabaza bari gutinya urukingo kandi byo gutinywa ntibiraza ko kugendana n'abanyamaguru bibananiye abanyamafarashi nibaza aho hazacurike ko bari gutinya shitani atari yizira ko bari kumva turindi n'uduhuha twe umunsi mwenyewe shitani yaje nta umubangamira rero ubu ntiyakora turamubangamira cyane Imana ifite Imana ifite imari inaha mu isi yitwa umwuka wera umwuka wera ni bodyguard ya bera ndetse n'abagenzi umunsi rero Imana yakuye twebwe inaha n'umwuka ukagenda nibwo bazabona kizigenza kibambasha yitwani yimanukiye kandi naza akayobora akazana ibimenyetso bye ibi twivugije sinzagifata bazabifata nta n'ubuhanuzi buzaba bugikora icyo gihe ahubwo abantu tukigira ubwoba tugitinya ibyo utwo tuntu twose turi kubona
ni habeho guhinda umushyitsi no kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, bamwakire mu maraso, mu misokoro, mu bwonko no mu bwenge, mu bitekerezo, kubera ko ubundi hazashya. Hazashya ngo bimenyetso utaranigwa garamye agira ngo ijuru ntabwo hazaza ibimenyetso byonyine. Hazabaho umubabaro, hazabaho uburibwe, mureke mbabwire ntabwo Imana yadushyira muri stress nk'izi, ntabwo bishoboka. Ubundi abantu bazabaho kuri iyo pressure ni abantu banze kumvira imiburo y'umwami bazarokorwa n'amaraso yabo, ariko abakiriye umwami kandi bari kumesa amakanzu yabo mu maraso ya Kristo, impande zavuga duceho hamwe bamwe babivanze rero hazashya. bazabifata bananiwe gukizwa kubwo ubuntu, bazakizwa kubwo amaraso yabo yamenetse. Ahubwo nibaze twitegure ubwo muzaba mwumva intambara n'impuha z'intambara, ubwo kuza k'uwo mwami bizaba byegereje. Gukora kwa Antikristo rero kuregereje byo. Twigira ubwoba rero, ahubwo nidushaka Imana, kuko nibitari ibi bizagira bizaza. Dushaka Imana. Reka iki kiganiro ngisoreza ahangaha, kuko nanjye ubwanjye ndanyuzwe kandi ndumvishe. Ingumba y'amatwi niyo idashobora kumva iki kintu, kandi ngo igikenya nticyumva ihonye. Ariko banyarwanda, banyarwanda kazi, aho gumba ikindi shaka wenda gusorezaho gatoya. Aba bantu ubu bagiye kwigira ibyigomeke bamere nk'ingunge, bange gukingirwa leta ibafunge, bajye bicara ngo baze ngo bazize ngo akarengane. Kwararengagijwe turengagwa ku bw'umurimo w'Imana. Leta izabahana n'Imana ibahane, kuko Imana ntigikorana n'injiji. Nasomye mu migani ngo ibitugu bitumva bikwiriye bikwiriye ubwo rero leta izabahana n'Imana ibahane, n'Imana ibahane. Nimba bumva ari abantu bapejeje bashaka guhangana na Kristo, nibahangane na kamere z'imibiri yabo, batsinde umubiri, batsinde isi na Satani, hanyuma ikimenyetso cy'amaraso kituriho cyane kandi kituriho nta kindi. Naho ubundi tuzikingiza afite umwanzuro wo kuvuga ngo inkingo turi gufata ubu ngubu ntabwo ari ikimenyetso, ntabwo ari umwanzuro. Inkingo za Covid turi gufata ubu ngubu ntabwo ari ikimenyetso. Ariko se ubundi twavuze ngo wenda kibe n'igishake kibe cyo, nibyo navugaga wenda ni kibe cyo. Ariko se iyo umaze gukizwa, ikintu cya mbere Imana igukorera ni ukugushyiraho ikimenyetso kigutandukanya n'abantu cyane. Bishatse kuvuga ngo naho cyaba ari cyo, njye hari ikindi ufite kandi nta bimenyetso bibiri bijya mu rupapuro runakashegiri. Kandi ubwo nimba njyewe ngifite icy'amaraso kigomba kunetraliza, ni nayo mpamvu bizaza gitesha agaciro. Yes, ni ubundi tubwiriza abantu kwakira Yesu, bamwizere ko Yesu nagera mu bugingo bwacu ahita ateraho kashe. Ariko ikosa ndarishinja abayobozi b'amadini n'abigisha, byagiye bigisha abantu Yesu utanga ubugari, utanga inyama, utanga ibishyimbo, utanga ibiki, utanga abagabo, utanga abagore, ariko bananirwa kubacengezamo Yesu icyo yaje gukora. Yesu utanga ubuzima, Yesu utanga ubuzima icyo yaje gukora. Ibi rero nyine twafashe Yesu wo, niyo mpamvu rimwe na rimwe hagenda hawe, ariko niyo mpamvu nyine hakenewe ibyo gusa. Wanabivuze uti hakenewe abantu babigisha. Naza guca mu ijambo Yesu yavuze ngo nuko mugende mubwirize abo mu mahanga yose, bahinduke abigishwa, abazemera muzagire gute muzabatize, kandi ngo mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Kwitonda hari ikindi, hari ukubwiriza no kwigisha, byombi bigomba gukorwa. Iri itorero rya Kristo ikosa dufite muri iki gihe, turabwiriza ariko ntitwigishe. Kandi Yesu yabivuze byombi, kandi umuntu wabwirijwe ntiyigishwe arayoba. Ubuyobe bwe ntiwabuyoba cyane, niwuyoba cyane. Ubwo mu mushaka make ikimenyetso kizabaho nyuma y'impanda, itorero rivuye mu isi, itorero Kristo rijyanye. Ni gute se Imana yababaza itorero ryayo gute? Ariko nirigenda bizemera pe, nirigenda nirigenda kizaza ikimenyetso, umubabaro uzaza rwose kijya ku bantu. Bakunzi bacu, reka tubashimire cyane, reka tubabwire ngo Uwiteka akomeze kubana namwe, kandi dushimire n'abatumirwa bacu. Uwiteka abahe umugisha,
reka duserekereshije iki kiganiro isengesho na mama Charlene. Turagushimye Uwiteka wadufashije buri wese mu ruhande rwe. Twaje hano nk'abambasaderi bashaka kwamamaza ubutumwa bwawe. Kandi twaje kugira ngo tubere umuyoboro n'umucyo abana bawe. Haleluya. Ngiye kubaguhagararira mu isi kugira ngo tuvuge ikiri ku mutima wawe. Wadushyigikiye wabanye na buri wese mu ruhande rwe. Ubutumwa buherekeze ndetse hafi ndetse na kure. Bugere ku basinziriye bakanguke, abarinjije bajijuke, abataye batore. Ubutumwa bugere ku baguye babyuke, ubutumwa busohoze gukiranuka nk'uko bishaka kandi bugere kubo bwagenewe bose. Ndagushimye rero ukomeze utange umugisha ku muntu wese wagize uruhare mu gutegura iki kiganiro. Kandi Mwami Imana ndakwinginze kugira ngo ubuherekereshe imbaraga zawe zikomeye. Hanyuma ukomeze utwungure ubwenge kandi ukomeze uduhe ubuhanga, uduhe kujijuka, utugire ibigega by'umwuka kandi uduhe guhishurirwa cyane kugira ngo tubashe kubera igisubizo ibibazo byinshi biri mu mitima y'abantu. Kandi tubashe kuba umuti uvura ibyo bibwira kugira ngo abantu bawe batazi bamenye ku bwacu. Ongera utwuzuze Mwami, ndabigusabye ndi hano hantu kugira ngo ujye uduha ibyo kuvuga kandi mu izina ryawe tubikore mu izina ryawe. Haleluya. Kugira izina ryawe rihabwe twongeye kukwaka izindi mbaraga, twongeye kukwaka gukorwa ku maso y'umutima ndetse no ku matwi y'umwuka. Haleluya. Kugira ngo dusobanukirwe iby'ibyago n'amakuba tubashe kugira inama abana bawe, kuko nzi neza ko wabadushyikirije kugira ngo kubatunganya kwawe binyure muri twe, kugira ngo kwezwa kwabo binyure muri twe, kugira ngo kubona ubugingo kwabo binyure muri twe. Dutegeye ibiganza mu buryo bw'umutima kugira ngo utwungure ubwenge. Ndagushimye rero ko uduhaye inkunga kandi kuri mu ruhande rwacu. Icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen.